Mama we, ni Bruce Kend wanyu nk'ibisanzwe. Icyo mbisabira ni ugukora subscribe, ugakanda aho kukazogera, kandi wibuke no gukora like. Nuko twirire show. Reka mbanze nsome ku mazi, niturangiza dutangira aka gasobanuye dutuje. Ni Bruce Kend wanyu nk'ibisanzwe. Hey. Bakise urukundo ni impumyi, urukundo ni impumyi. Mureke rero tukarebe, turebe bimeze bite. Ese ni ukubera iki urukundo ari impumyi? Hey, hano turi kubona umupolisi, polisi ndetse n'imodoka. Hey. Mwihangane, nari manje gusoma kutuzi kugira ngo dutangire aka gasobanuye kacu dutuje. Mwihangane, niyo mpamvu nawe mpatseho gake, ariko ndaturangije. Burya ni byiza gukora akavidewo mu muhogo hari wane, usohora ijwi neza nta kiritangira. Ni Bruce Kend wanyu nk'ibisanzwe, mbibabwira inshuro nyinshi, mumbabarire mukore subscribe, nibyo byonyine ndi kubisabira. Umwanya mba nafashe kugira ngo nkore ino videwo ni muremure, nanjye mujye mumbabarira munkandire subscribe ndetse na like, Imana izajya ibihera umugisha. Hey, kadutangire. Hey, twatangiranye umupolisi ahagarika umuhungu, kandi murabizi neza abapolisi iyo utwaye nabi barakwandikira. Agahungu ariko kari kumureba, bigaragare ko bari mu rukundo. Umupolisi nawe yaramwandikiye, arangije aramuhereza. Kumbe aramwandikiye ati do you love me? Yo, niyo mpamvu nababwiye urukundo ni impumyi. Aramwandikiye ngira ngo yakoze n'amakosa, naho ni urukundo. Mama we, mbibutsa ko gukundana ari byiza, kandi n'Imana yaturemye kugira ngo dukundane. Ni Bruce Kend wanyu nk'ibisanzwe. Ciao ciao, Imana ibarinde. Nizeye ko mukabonye kari karyoshye kabisa.